Oya, niyo mpamvu ngomba kubana nawe rega muri guno mudugudu. Ngabo ndakomeza kumbika amaso, naje kuwifotoza aha ngaha. Uri kugatumbika mu kwande se wakubwiye ko ikibanza cyo wenda kukimara, cyangwa se wenda ugishijije ku buryo yakubwira ngo kuramo ago maso watumbitse mugajana ahandi. Iyo mvugo koko, iyo mvugo koko irakwimbere y'umubyeyi wawe. Se ubu unyibutsaga ko uri umubyeyi wanjye, ariko tugeze mu bihe nk'ibi ngibi by'abagabo bamwe bari kwisomera ibyo bagomba gusomera, niho ngomba kwibuka ko wambyaye. Cyo nimusome da. Warambyaye, sinkwatse igipapuro cyanditseho ago magambo. Ariko bagunywe icyo ushaka. Mva. Nawe bagunywe icyo ushaka. Nta kibazo. Wowe data, wowe bakureke. Uyu munsi urangurira, ejo ni njyewe sha. Nje nta n'umuntu nguriraga nshaka kugira ngo azanyishure. Nje na umva mbagwe. Ko nakonyeje nkakurera ugakura. Wanyonyeje se n'iryari umugabo yazanye amabere ko konsa abo yabyaye. Ibyo nagukorera biruta kuba mfite ibere. Iyi niyo neza uri kunyitura. Oya, warakoze ndagushimiye. Mu myaka ngeze. Warakoze ndagushimiye. Maze mvuze ko wangiriye nabi kuba warambye ukanzana ku isi, nanjye nkaba ndi umuntu mu bandi mbagwaga. Munywe. Nta icyo bitwaye. Yewe mbagwe we. Dore sha. Inyiturano y'abana kuri base. Ikibazo mwa tumwemo. Rega ubuzima reka butugereho mu mutekano. Babwira niba ari icupa barime ndisome kare nitahire. Ntabwo nibarimene, bari guhereza ugicaremo. Nicare mu mavi. Bw'ibisate. Urabasiki. Si ufite hara wenda akabono gakomeye. Ngo barakuroze. Ahubwo wowe. Kuko urabyemeye urahandagaje ugiye kunywa so akanura amaso hano. Nazo uri gukanura amaso aha ngaha wagutumiye kugira ngo ugakanure. Washaka uje kugakanura kanure ko akabari konyine kaba kukwakira. Bado. Yo. Sibakazi. Dure nakana akira. Nakana. Wenda gatane siko nta wakemera. Nasi singiki. Akira. Akira. Nawe uvuge ngo hari icyo wamburanye. Singo. Nyine nawe buretse kurya umanzu no kuremo nye. Izubura yitonde ariko tubanze tuvugane. Nyine kuramo nase nturi kurya. Kuramo wowe usane nta nubwo. Nturambwira n'ibintu ndi buguhe. Wampaye ikintu kimwe nturambwira n'ibintu ndi buguhe. Kumbwa itonde mbanze njye imara kurya. Ariko warya ndi turi no kubikora kujya mite ngenda. Uri kumva aho yarambwiye ngo uri kumva nzaje ko umusore wabo. Nzaje yo ngiwabo ngo ibintu byose ngo bazabintekera ngo bazabima kazavuga ngo n'umwana biganaga nyine nk'umwana biganaga iyo bagiye ko umusore wabo ngo bamutekeraga ngo ibiryo byose ashaka. Ntabwo ngazantekera ifiriti. Ntabwo rero uri kumva we nizi myenda kujya nyine ngende nsa neza. Uwo mufunga atari bagumaye nkaba ngo ubitse icyumweru cyose uri kuvuga ngo nzagugwa none ukaba udashaka kumereza imyenda. Ndimo ndarya ibintu bimaze icyumweru koko wambeshye ngo uvuye kukigura kaka. Ntabwo umaze icyumweru ariko nyine nugwa nimugoroba ariko wumve ko niraguze. Ariko kubera iki buri gihe unkorera ibintu bidahwitse? Nyine ngo ngubu umanuye umbwira ngo ese sinari nakubwiye ngo ufite ibintu bishyashya. Umbeshye buri gihe ngo ufite ibintu bishyashya. Tore manze. Muze ubwo umusore wa umuhungu wawe azajya anyura hano nawe uzumukurikiye ko barira ku rugamba uriho atari gondiho. Yego. Sivyo. Mubwire se mubwire hano ko twicaye hano nk'abasore nk'urubyiruko ubwo wajya abasaza bagenzi bawe. Ntacyo nkasome mbaho umwanya muganira. Ikibuga kirekera abantu babiri. Sivyo. Kamubwire sha. Akufitiye ngo ari mu mutwe gwawe ku buryo yagushegije. Nese ko kubwo murangwa ngende hano bari kunywa inzoga zawe wenze. Bari kunywa inzoga zawe wenze. Mba muko. Ngo nzanire igikopo ca muhinzi sha. Wibeje ukizane atara kwishura. Ndebe amafaranga urakomeje mwana. Ciworere nta mafaranga afite. Nsomye sha. Akwamba barira ngusomye mbanga iki nawe. Mba we. Nta mafaranga afite uwo mugabo. Wishize umuntu wagutumye icyo kunywa. N'icupa aragaguha. N'icupa rimwe ryamupimba aragaguha. Amafaranga. Uncaba aragaguha. Ko bishura mbere. Sabi sinjewe ndi umushinga nterankunga. Ubwo mwana. Mfite abakiriya benshi hara muri kiriya cyumba. Ariko mpase wari wumva yitwa Nsabi. Nyiramuha amafaranga. Nsabi iki? Koko mwa. Nje natandukanye nawe ku kintu kijanye n'igiceri cyo kwicara mu kabari buri wese akagura mugenzi na mugenzi agatego mu ngoni bamusukiremo. Nabicitseho. Menya ko mfite abakiriya mu nta nibyo nyene nta nibyo nshaka. Nazijemo. Nza urakoze. Iyi nawe urakoze. Kandi kumpera umuti. Iyi nawe kunsaturiye. Kandi urakoze. Kwizagiza urakoze. Ngo nyirumviza namba. Ahubwo wakwitonze nkabanza nkarya urankuramo ibintu. Uzi ko wagira ngo nta nubwo uzi gutira neza. Ugata yiwanje niba utanabishaka njye kurebera Patrick aba ari bumereze za myenda. Patrick se uramwebe akira. Akira. Mbese ni guca naguhaye. Akira. Patrick uramwebe. Urampereza ibintu ntari kumpereza n'akantu ko kunywesha ugashaka gukuramo ibintu bingana gutya ngo nyine ngagira nubwo nje ndirirwa ubundi ndaguha ibintu bingahe niba waje kutugura icupa mujye hego bararyoherwa nyine bararyoherwa ugomba kumenya ko atari we Mana iremaga ibintu by'abantu bagomba gukora nta kibazo nagushimiye kandi urakoze Imana iguhe uko uri intwari mu kurya ibyawe wenyine reka n'abandi baje baraba intwari mu kurya ibyabo bonyine inda yakubyaye yarirarutwa n'ihubano nagize Imana ntiwayigira ku nda yawe ndayabyaye ntiyavuye ku nda yawe naramaze nari mfite ibyo ndi gutinya nje kureba ku isi yego nimpungabuyego dufashe ureke tuganire bagenzi bawe kasangwe kuzimu kabwira ndarika hiryo arukereza ntibari gukina igisoro imbere waje kubiyungaho akenerwa n'ibihumbi kabwira pe cyakoze na ufite ntuzanye ku nzira mu mugina w'inzu ndakwiyamye yego washimye kubaho kwawe yego nta nubwo wanansomya koko gasome impyisi ndayisomye yego muzajya urazana abantu mu kabari biriwe muri kujegemba n'agacupa utuguriye karatugeraho gute Bagwe umva ikintu ugomba kumenya nk'umuntu w'umugabo kandi wihagaze w'umuntu ugushaka iterambere ryawe bwite ufite ahantu ushaka kwerekeza nawe ushaka gukura ubuzima bwawe nawe ushaka kugira gute kubujana yego umuntu nakwima hasi uzamwime hejuru ibyo nanjye ibyo nibyo ndi kwemera kuko nibwo buzima tugomba kubamo yego yego ikindi ntabwo umuntu agomba kwitwaza ngo ukore umubyeyi wawe ngo akugaragaze agata gufata uko ashaka mu mafaranga yawe kandi nawe uri umuntu uya niwe ugomba kugena ibyawe niwe ugomba kugena ikindi rega umuntu natunga akajya wenyine ntakumve ko abandi batunze bagomba gusangira ntiduhatare ko namwimye kubw'amasomo oya koza byose babahe mumwe oya baduhereze nubwo ari so wakubyaye ntakajya kumenyera mwana oya iyi si turimo urumva niyo murakomeye ni amahoro ni isomo ry'ubuzima tugomba kwiga iyo nzoga ko nayishuye ijanye he icyo gikombe gisa n'ikiri gutukura subiza ahangaha hagarara ku maguru gawe abiri hagarara ku maguru gawe abiri zamura akaboko kawe k'ibumoso dore ngaka ndakazamura ibumoso dore ngaka Bagwe sami nakugure sinakuguriye oya ni wowe wanguriye wishimye ntiwishimye na n'ubu ndakishimye tera intambwe itandatu uri kwerekeza imbere oya ariko nawe ntabwo ari gucyo twabana ngo abantu b'abagabo ndakubwiye ngo ntabwo nje nawe turi kunegosiya ku bw'amakosa ukoze tera intambwe uri kuja hehe imbere itaratu dore nahageze dore itaratu uzize ikimwa azize ikizuguyu nawe n'umuntu wakwifashisha mu bagwe mbwira iyo nzoga nayo nyikwake niba udashaka kugendamwa subiza muragura umuntu uri kumutongera ibintu bidafite gahunda subiza hano iyo nzoga ako sha ntabwo ari gucyo babanagamwa uringegera wowe ninde uri gupima umva ushaka umuntu uri gupima se nagize abakiriya benshi muri kiriya cyumba mwihangane no wabana ndi abana nawe gatsindwa maze nicyo kunywa cyangahe situbasha se ubwo kambazane se cyaka cyari kimeze nabi gihindura bigaragaza hari amakamyo utagira aka kategori ewe icyo kunywa cyawe cyatinze waba uri gusoma siko natwe turi gusoma ego mana y'isi n'ijuru wikwanga icyo nguhaye je nakeka ko wenda waba uvuze ngo ndarugaga ego ko mana y'isi n'ijuru unywaga neza rero. Yewe. Naguha ibintu bingahe? Wavuze ngo urame inkweto umereze n'ishati n'ipantaro. Ndaguhereza? Inkweto n'ishati n'ipantaro n'ingofero, si ingofero wayo. Hanyuma se nta kintu ugira cyo kwambara, ibintu byose urabitira. Size imyenda gusa ngira. None kuki waje kuntira, ubizi ko uje kuntira ukampereza akantu kamwe kandi uzi nta kibazo. Ndaje aka ngaka wambaye gahwanye n'ico ngico jana ico ngico. Nese ibyo nibyo twe twumvikanye mwana. Ngakanze kanze nkwereka simbu. Wowe utazavuga ngo uri kumva. Niba utabikeneye fata ibintuza byawe umpereze umusatsi wawe. Aci. Singaga ni 200. Umuntu uri gupima ariko si yabaye. Witwa nde? Uyu yakosoma we. Nasomye kabisa. Ashira inyota. Ahubwo se wamutomereje akandi kiyo kamutamo n'ubundi. Umva rero. Mbese haguruka nkwereke. Maze ico gikosi kirambika hasi. Ngo zana hano bagufashe. Maze umuntu aje arakubwira wumve wa mwana w'umuhungu. Ese nkoziki? Turacari muto. Uracyari kwari igikombe cyanjye nari kunyweramo. Ngampereza hano. Nanjye se ugiye kungira nka mbago. Mukurikira aho yarengeye wahabonye. Umva nkubwize ukuri nsa. Umva kaburetse. Nawe se ugiye kuntunga intoki. Nari mfite gahunda yo kuzakwishura nawe nkakwicaza naharenze aha ngaha ariko birangirira. Ntabwo nje nguriraga umuntu ari uko umuguzi. Birangirira aha. Uzi ko mbago yari yakumbwiye simbyemere. Yego ko. Na biriya nta kintu kirimo. Witwa ndeze? Witwa Rose. Ndi kukureba mu maso nkabona hari ikintu udaheruka kandi ukeneye. Agacupa se? Oya atari agacupa. Agacupa se ubwo kaba agacupa, agacupa uzi ngo gatangaga ibyishimo byuzuye. Hari ibindi bitangaga ibyishimo bikagera ku ndunduro, ibyishimo bya nyuma. Nabaye kukuderanja. Nyine ikintu nshaka gusobanura, hari ukuntu buriya iyo umuntu afite uburambe mu bintu, hari ukuntu witegerezaga ibindi ugahita ubona hari icyo biri kubura, havuye ikaro ukavuga uti hano hakenewe ikaro, ikaro, iryo karo rero ryaba rikenewe bikaba byiza rishizwemo. Byose ubwo biri kwihutirwa cyane. Uzi ko umuntu wanjye atabura rwose. Ahubwo wenda iyi ngiyi ni ishati, n'izi ni izi nkweto ngampereze nambare nganigende. Hanyuma ipantaro? Ipantaro nta kibazo yigumane ndajana iyanjye. Kondisiyo. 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 Banza witonde ariko maze. Okay. Buretse. Kondisiyo. Ibintu byanjye uko mbiguhaye. Niko ndabikugarura. Niko ndabigarura. Bikokora ndakuzi ibintu umara imisi usiga unkorera. Ese ndagukorera icyari kintu ndibugu. Harimo n'agashati kuburyo ndahita ngenda. Ibintu byanjye mbiguhaye bimeze neza bitunganyije. Ugomba kubigarura uko nabiguhaye. Mbese nta turine tugira bitese ruwahesha mu rugo ni hehe? Uzamutse hariya. Uri mwene nde? Vuga cyane. Uri mwene? Gashabuzi. Uri mwene Gashabuzi? Niwe hose ukurikira wa wundi baherutse gufunga. Bafunge cyangwa urifunge? Pa. Fungeho. Fungeho. Gashabuzi ni weho uri umwana we? Nyoko ni Nyiraruhege. Niko kubwo ndagiye. Nta turinete tugira. Komeza wicare. Nta turinete ufite. Munize ngene nashizemo n'uturinete ku buryo nibambona bahita bavuga ati ndi umuntu w'umusirimu nyine. Ubona sureba noneho nk'uturinete nshizemo nk'uturinete ku buryo nahita ngenda kugaragara neza. Nani ibiki uri kurya? Nagerwa namuhamagaye abanyirabutarure nababwiye rwose njyewe ni bose nibaze mbasobanurire rimwe nje ikibazo mfite akugira umutima guzaturika. Akuse no Muyobozi ntabwo ari ubuhoro nje mvugisha ukuri. Mu buzima bwanje Rusasi nshaka kuzica umuntu, Rusasi nshaka kuzamena amaraso hakagira umuntu banyandikaho bakavuga ngo rusango ngo mu mubare gwisha abantu ngo na Rusi yabagamo. Nse ibitari ubuhoro rero umuntu aba yapfuye, hari umuntu wapfushije. Ariko muyobozi uruzi umuntu aramutse apfuye bakamuhamba bikagira inzira, ariko uzi gupfa roho umubiri ukaba ari muzima, umuntu yarapfuye agenda bari umuramba ariko ukabona ni igipamba araca inyuma gusa. Dore ubu mpamagara ngiye gutanga raporo ku karere, ndavuga nti ndeba ukuntu umeze, ugatirushiye rwose ntabwo yorohewe. Ntabwo norohewe habe na gatoya, habe na gatoya, habe na gato. Buriya mana nuko buriya navuze ngo reka ndeke kwihanira njugu ubwanje ngo nifatire umwanzuro, aba nje ubyikorera. Ubu kiba mwasanze byanarangiye nta n'ikindi kintu kiri kubaho. Rusa nambaye amapingu ngiye mu murenge. Ni igisambo wafatiwe cyakwiba. Iyaba ari igisambo wenda, iyaba ari igisambo n'ubundi ko mfite ibintu bakaza bakabijana nanje ubwanje bashaka bakanjana bikanagira n'inzira. Atari igisambo cyakwibye ngo ni umwana se wakunaniye. Rwose muyobozi yaba ari umwana wananiye, umwana nta mwana mfite hano muri runo rugo ntashoboye bwanje kwirerera. Kwanza reka ndeke no kwirirwa ndakoresha izo nero kuko nizaka kanya gusa. Ariko nje ico navuga co rwose mana sinshaka kuzagira amaraso gagira ute gambarwaho. Reka baze njukuri kose ngo sase bose bahari tureka kuva ngo ndikubwira ku gitice bose basi se barabizi barabizi bagakwiye kumenya ibiki. Muri abanyirabutaro ko watinze kandi naguhamagaye hakiri kare nkakubwira ko mfite ikibazo kandi kinkomereye. Wagicucu vanamo vuba, izi myenda ni izawe. Zara nizenge kureba Keri. Ugiye kureba Keri? Keri aho kwande umukobwa wibyaye ijya twiganaga ku ishuri. Ugiye kumureba mu biki? Ubu nzaje abo kumusura ngo bazamwegera amafaranga. Ariko mwene simpunga nahura n'akaga. Ugiye mu bakobwa nawe urakuza kuja mu bakobwa bagapfa. Njye ngo nzaje kumusura nyine ngo iwabo ngo bazanekera n'agapiri. Wati imyenda kubera inda. Ndavuze ngo kura amavava muhereza imyenda ze. Bana imyenda ze none nje kone namuha. Bana kone namuha none amafaranga yanje namuha amafaranga yanje n'imifungata yanje yose. Ze mifungo. Zirari kugeza mifungata yari kugeza injo wazimuhaye. Ja eya. Bana mavuba. Izo mitsatsi zivuye he? Nizo niji. Gute azivanye he? Nizo yambaraga nyine. Wambaraga si imitsatsi kandi afite umutsatsi. Kandi ari ngizi bazambaraga bakazivana bakanazisubizaho. Fatwa. Iki si ariko mwabana mwe ntimuzakora ibibi. Meze nte? Haye keza. Mfasha. Ubu bwa mbere na nyuma nkubona mwiyi mbuga. Mwe muzaga kunyohe. Mwiza amafaranga ganje. Ayahe? Amafaranga nguhaye. Jewe. Amafaranga nemaze kuguhereza. Ibyo twari twavuganye se ntabyo. None se wari izo nambere n'imyenda zose. Umuhaye guvanye. Ni 200 na nikoreye ibishimbo. Ja mu nzu. Uramereza 200 ganje. Ja mu nzu. Imibereho yanje haba mu mavugo n'amavuko no mu mabyiruko ganje ntabwo nigeze nkorana nabo kwa Nyiraruhege. Sindiya turi kugendana. Ubu bwa mbere na nyuma rero nkubona unutswe ibirenge mw'iyi mbuga. Nimwe muzaga kunyira abana ibiborama mukabagira ibiporoporo. Rukumva rukuza kumutiza imyenda naguteke ngo bana banje bambaye ubusa. Ndi kurobanura akabuto tugiye gutera mu ruvunda, ubwo rero ntabwo nayo. Ariko si ariko ubu namwe koko mumfate nkaho rusa nta kintu na kimwe nico, nkaho rusa n'agaciro mfite. Ubigiye naguhamagare nisangahe? Nisa agaciro ukaburiye hehe uri kubona utanga? Ubu si bunakabaye kuba mfite agaciro rusa nakabaye n'icyaha ngaha. Ubu abandi bantu bose nziranye nabo ntwaranaga nabo ntibari mu kazi. Ibintu byakubije agaciro nta ruhare nabigize. None ko rusa ko nifashe gaca bugufi, hari ikintu na kimwe nakoze. Nyirane ubu weho ubu uvugishije ukuri ubu nisangahe? Umuntu yabanje kujya. Ariko buriye kubera iki ku wa mbere hazaba Rusiya, ku wa kabiri Rusiya, ku wa gatatu Rusiya, kugeza icyumweru kirangiye ari Rusiya? Ya nta soni, ndavuze ngo haguruka utahe, toka genda ubu bwa mbere na nyuma iki umusatsi. Fatwa enda genda ibyo bintu ukora iby'abagore mubyambaraga muri abahungu gute? Usito yego koko nsange hahandi agusange he wanjye geraho iri jana n'umuheto. Aro! Go, mumufasha? Ari he? Cunga hore mwuka byaramwe. Nuko umva mbese. Rusa n'igiki ntakoze. Kaho bigeze njewe ahubwo mwazanambwira bikanarutwa umuntu akagura n'umuhurungu akaniyahura bikagira inzira. Rusiya bibabara ngo agahinda ngo reka mutegereze bose baze n'ubunini bari ukuri tugusuka hasi birangire. Nyine widutura agahinda urukumva ikibazo ufite kitubwire, numara kukitubwira tugufashe kugikemura, sibyo? Kunaho gushenguka umutima ntacyo bimaze, bumugabo ukomere. Icyo kibazo ufite cyakuje. Ariko Rusiya nataye agaciro. Ariko si wenda wagashatswe no guhemukirwaho, umuntu akaguhemukira mu maso muri kureba. Ninde se ntiyanakwifata wenda byibuze ngo ampemukire. None se byagenze bite? Reka bose baze, niba ari nabyo yatekereje, niba yarashatse kugira ngo niyahure, nanabiyahurire mu maso. Ntabwo ari ngombwa nje kwiyahura, nje kwihisha mu cyumba. N'aka kanya mwabivuga n'umuti w'imbeba. Ihangane. Yego. Ariko nkaburiya bagasangwara. Nawe mukobwa. Ariko bura niko. Oya, Rusiya. Rusiya, muyobozi. Wamamagaye hano ngiki. Ntabwo wamamagaye hano nk'umuyobozi. Nibyo ukuri musaza. Uri kumuhora iki? Niba kubabaje. Niba ari nawe wakubabaje, ugombaga kumunegera nkigera hano. Rukumva, ntiwihanire. Muze wamukoreye iki noneho cyamuteye agahinda? Ndabizi siko baduhamagaye. Ariko si uransuzugurira nansuzugurira. Kumbandagaza ahangaha nagukoreye iki? Niko muyobozi. Mwana abantu bakuze babasuzuga babandagariza imbere y'amaso ganyu, nimugira n'ikintu mukora. Muze ihangane. Muze bari kumirikana ari kumbandagaza ahangaha nakoze. Ihangane. We. Iyo uba nta kintu uzuhagaze neza. Muze mbabarira. Muze mumbabarira. Sibyo utamfatisha mumbabarira. Niba yinkubise ukanyica n'ubundi karico musigaye. Rusiya. Muze mugiye kurwanira imbere y'amaso yanjye. Mbese namutwaye iki? Muzi icyo niba muzi ko ndi umuyobozi. Namukoreye iki? Okay, ngawe mbabarira wicare. Mu byubahiro ngo ibintu byarangiye. Muze Muyobozi reka mbaze ikibazo. Niba uyu muhungu ariwe watumyeho uyu musaza, umusaza akaba amwitabye, niba atamushaka mu byo yamuhamagariye, muze yisubirire. Mbona wanampamagariye kurwana, baduha ikibuga turwane kuzina ry'Imana. Turwane. Muze, wambabarira koko. Mbabarira, ihangane. Wakumpereza nkaguhekenya. Mbabarira. Gahekenya nde? Mbabarira. Muze, oya agahekenya nde? Mukure hano. Oya. Naba ndi umuyobozi. Muyobozi. Ndigomba kumenya ikibazo bafitanye. Uransuzuguye, uranansuzuguje. Muyobozi, ntabwo nagusuzugura, nanje ubwanje ntabwo ari njyewe. Aka kanya ari kurinda yavaho ndi kumubwira nabi ngo cyangwa ndi kumufata nabi. Iyo abura umuntu wo gufatwa neza, uba warareze ukarera neza. Rusiya, niba wampamagaye hano mu kibazo cyawe, nkaza nk'umuyobozi ukandwanira mu maso. Akiya Mungu urambabaje. Muyobozi, mumbabarire utuze na Rusiya tuze. Mumbwire ikibazo mufitanye gikemure. Mana Nyagasani, Mana yanjye, Mana iri mu ijuru, Mana iri mu ijuru. Mbabarira. Mana ya Iburahamu. Mbabarira. Singusabye imbabazi. Gusa si ibibazo biri aha ni ibihe bibazo. Rusiya, singusabye imbabazi. Urazimpaye. Mpamagara ikimwa. Ariko muyobozi, ndi gusaba umwanya njewe. Okay, ndawuguhaye. Aho bigeze n'ubundi nta bintu tukiri guhisha, imiryango ze zirahari, niba hari n'abamutumye mwese muri hano. Ariko muyobozi, ndakumva. Mwese ntimwubatse, ntimuri abagabo bane, ntimuri abagore. Ubaka kanya wewe ubwawe wifasha ugashaka umugore umukunze, mukumvikana ko muzabana karama. Hashira iminsi ngaho ukajumva ngo uburiri bwawe hari abandi bagabo bari kuburara. Waba ufite ubushobozi bwo kubika agahindaho, wakabika imyaka ingahe, wakabika amezi angahe, wakabika. Ariko amabwire garasenyaga. Amabwire gahe ko ibihamya mbifite, ubaka kanya nambaraga ikote. Nambaraga ikote njyewe. Ubaka kanya mwese hari ibyo mutari kubona. Nese Rusi. Urakira. None se iryo kote ki waryitegereza ko n'ubundi mwavuze ko Rusiya mushaka kugira ziyahure, Rusiya mushaka kugira zasare. Iri kote ari he? Nanjye iri kote mama. Hari hehe? Naryo ndamuzi. Nari ryancana. None nyine mwakabimenye. Ubaka kanya nsami ntaryamye mu. Nukuri kw'Imana. Ari gusambana n'umudamu wanjye. None se niki nzakora? Rusiya nzabigenze gute? Ari hehe? Nsabi. Aka kanya hari hamagara Nsabi wumve ko ataritabira. Sani watumye uhagarika umutima. Nsabi we! Yewe Nsabi! Uvugishije ukuri. Niko mwa? Narababwiye ngo nje buriya ndashaka ngahisha. Ibintu Roza yabikora. Niko Nsabi! Nsabi we! Sinuza ko ari inyangamugayo. Inyangamugayo. Cyakoze ikintu cyongeye kuvuga. Yego Bikira Mariya. Niko ibi bintu kugira ngo tuvugane. Oya buretse gato. N'ubundi. Rusiya. Mwaba bariya muyobozi nkamwica bikarangira. Wateye ubutwari bwo kuduhamagara. Reka ikibazo tukijyamo tugicaca. Rusiya. Mbabara utuze, sibyo? Mbabara utuze, ikibazo cyawe kirakemuka. Mbanzanye hano nk'umuyobozi. Sinongeye kubona wogiye kurwana. Mumfashe nkamukandagira nko mu gatuza wenda ngaturitse. Oya. Waba umurushije ikugiye muri gare. Uri kwicarira iki? Urananiwe. Akagongo. Oya. Nsa. Burandimbwa. Rusiya ngende. Ngende ibibazo byawe urabyikemurira. Ntabwo yabikemura. Ibibazo wateje hano. Ibishano byo mu by'ukuri. Ibibazo wateje hano. Simwa. Niko waje gusenya ingo z'abandi gute? Si ikibazo. Uri umugore, uri umugabo. Ko duheruka uri umugabo, wabaye umugore rya dore. Amfatiye imyambaro ndavuga reka niyeranje. Bane bagufata imyanda. We. Rusiya. Umujinya wiki. Yatuje. Ni umujinya. Urabyikemurira. Wasanga umugabo ari hejuru y'umugore wawe ukabura kuko. Rusi tubabarire shamba. Oya, mwamure. Ntabwo naho Rusiya yitwaye yafite ubutwari. Ugasanga umugabo ari hejuru y'umugore wawe. Ndabyumva ariko Roza. Ndongere nje kuyahamagariye bwa mbere n'ubwanyu. Buretse gato. Nsabi. Tera intambwe. Utera ahangaha. Tera intambwe. Waite. Ko ye mugore we. Nawe uraje ko buretse mumbabarira ariko. Ngwino ro. Ariko akabigaseka. Ariko mana yanjye. Bwiza bupfuye ubusa. Ngwino. Wazikuramo bikarangira ugashaka kukarubana n'abandi bose bakareba ko babarira umubaza ibi bintu koko bari kuvuga buniba byabaye koko. Ngwino tambuka nga. Hagarara aho, uri kujya he? Hagarara hano. Hagarara. Hagarara aho ngaho. Rusiya. Rusiya. Mbabarira utuze ushyire umutima hamwe. Namwe ndabinginze mu mbabarire, sibyo? Ikibazo ku kindi. Ikibazo ku kindi. Turumvikana. Niko msa. Ninde waku mbabarira. Tije kunandeba. Kogisa. Ninde waguhaye uburenganzira bwo kwinjira mu rugo rutari urwawe? Nababwiye ngo uyu musego gwanje nicyo kintu kimbabaje kurusha n'ibindi bintu byose. Wowe ubabajwe n'umusego? Rusi, cisha amata. Mumbabarire twumvikane, sibyo? Ndakubwiye ngo ijambo kurindi. Ninde waguhaye uburenganzira bwo kwinjira mu rugo rw'undi mugabo? Ukaza ukigira umugabo. Ndakubwiye ngo subiza. Yemwe. Urabiburira igisobanuro. Nawe urabibonera igihano kingana n'icyaha wakoze. Sobanura. Kumva bari kukubaza wanjye turawangegera. Ndi gusubiza nyine. Ubwenge barabuyoye, usi yabagifite ubwenge. Ndi gusubiza. Ndisubiza. Ni Satani. Ni ko Satani aje narenga. Ari. Mari uyu mugore ni ukonkeje ibiranga ni ukuri. Oya buretse. Tarure. Nababwiye ngo mumbabarire. Ndibariza ikibazo ku kindi. Ni Satani wakuyoboye. Satani yagufasha arakuzana. Yego. Sawa uraza kubibona ko ari shitani. Sawa. Roza. Umugore wubatse inyangamugayo tuzi muri uyu mudugudu wacu. Inyangamugayo kisi ufite abana barenze umwe. Ro ndakubwiye ngo sobanura bino bintu. Ubihe umucyo. Uretse ko muyobo ukurikije uko izi nyambarire bambaye uru rubanza tuba twaruciriye mu nzu rwose. Ubwije ukuri. Sobanura. Abareka bakaja kukarubana n'umuri kari byo bashimye. Ahubwo nje kubwaje mwagakwiye no kubakoramo imyenda zose bakabona ikintu baba. Oya mube muretse. Kwanza nta impamvu yo kubabaza ibyo byose. Rukumva muzehe kabushesha kangwe. Uyu mwana ni uwawe. Okay. Umva ikintu gihari tugiye koroshya ibibazo. Rusiya muhungu wanjye. Ndi kukumva muyobozi. Haguruka. Tuza umutima. Ushira amanga. Nurangiza uvuga icyifuzo wifuza. Mu gihe uyu mugabo yakwijire mu rugo akagusuzugura nawe ufite uburenganzira bwo kuvuga icyifuzo. Muyobozi, kubita imfubyi wibwiriza kure bijyanye n'umutima wawe, sibyo? Mu rwego rwo kugira ngo ibibazo ntibibe birebire cyangwa se nunabishaka biraterwa uko ubishaka, sibyo? Niwe ugiye kubigena, sibyo? Ugiye kuvuga bijyanye n'icyifuzo cy'umutima wawe, sibyo? Noneho turebe nanjye ndashyira agakeregeshwa kanjye nk'umuyobozi. Yego muyobozi. Murakoze kandi no kuba mwanyita. Bamwe muri mwebwe n'abahamagaye ari mwe ndi gushinja amakosa, ni no gutekereza ko mudashobora no kunyita, sibyo? Gasayi. Ngwino hano. Namwe mumfashe kureba wenda nshobora kuba njyewe nkuko bari kunyita nkaho ndi ingegera nkaho ndi igicucu ndi nimbwa nshobora kuba ndi kurebesha amaso nk'agiki nkagimbwa nkaba nanjye nanjye. Gasayi ngwino hano. Ndi kugira ngo uyu mwana mumwitegereze neza. Mwese muri bakuru harimo n'abanduta n'abashaje kunduta, sibyo? Hagararana na Nsabe. Mwese mugereranyije mukarebesha ijisho rya mukuru muri kubona uyu mwana adasa na Nsabe. N'amatwi. Nawe witegereze muze kandi ko uzi kwitegereza. Hafi na ntago dusa kabisa nuko ndakubwiye ngo ceceka. Ntago dusa. Nyirabutaro uyu mwana uri kumwitegereza indesho aha ngaha dore aha ngaha mu bice. Puderi ngwino hano. Namwe wenda hatagira ibintu nkora mukavuga ngo umujinya gwa Rusiya ngo rushenga ngashaka ngashaka kuzica. Ngwino Rusiya. Mvuze ngo ngiye kwica ariko reka nanjye nkoresha ibimenyetso biri kugaragarira amaso, sibyo? Ngo nguki. Hagarara hariya. Hagarara na Nsabe. Wararumbije gusa nta kindi. Kuramo ingofero. Mugereranyije gura mutsatsi gutandukana hehe n'urwa Nsabe. Namwe mwitegereza. Singuri. Ahubwo nje ari guturuka hariya mbonye ibitsike ni ibyawe. No aha. N'ibintu byaherekera, n'ibintu bamaze igihe bakora. Abo bana bose nabi. Rusiya, ndacyavuga icyifuzo canje. Icyifuzo mfite nta kindi, sibyo? Ni umugore we n'ubundi ni umusaraba gwanje. Narangirangije kumushaka ndanabisezerana imbere y'Imana n'iki n'abantu. Nyiraneza, ducishemo tube duhozemo gake. Ikintu nje ndi gusaba abana n'ubundi b'uyu mugabo mugenzi wanje, sibyo? Uyu mugabo ntiyashikira abana be, ndakubwiye ngo ceceka. Nashikira abana be abajane umugore we nigwo musaraba nasezeranye imbere y'Imana n'ubuyobozi. None si kambazi. Umva, Rusiya.